Nyuma yo gutumikira badutumye turagarutse kiracyari ikiganiro bivugwa mu cyumweru ushobora gutanga igitekerezo cyawe kuri 0786386085 amazeru 3 ubundi tukabana neza mu kiganiro ibivugwa mu cyumweru ibumoso iburyo bwanje reka twakire umutumirwa aratangira yibwira badukurikiye mu minota mike kugira ngo tuze gukomeza n'ubusanzwe twanzika n'ikiganiro cyacu murakoze abakurikiye Vincent TV Celeste ntabisha amaboko ndetse na papi nitwa Umugabo Justin abantu ye ku gisozi mu mudugudu kagasabo umudugudu wa by'Imana ni musezero kagari ni musezero okay so atari rero turakwakira kandi tugwa ikaze muri studio zacu ubwo mukanye gato turaza tuganira tureba kuri coronavirus hari abantu yagize ingaruka benshi bavuga ko akazi nyine bitarimo kugenda neza bamwe bakabura uko bishyura amazu yabo wowe ngo warafashe ingamba zuko wakuyeho icyo bise ubukode bw'inzu kubapangayi bawe bundi bwo iki cyemezo kugira ngo ugifate byaje bite ubusanzwe ufite imiryango ingahe wabishyuzaga amafaranga ye mu kwezi reka mere kuri icyo ngicyo jyewe njya gufata ingamba yo kuba mfashije abapangayi banjye gusa kenshi jyese yangu ndara no kwita abapangayi banjye uko bita inshuti z'amagara kuko nibo bantu ba mbere nitabaza nibo babyeyi banjye baba hafi nibo bakuru banjye baba hafi nibo barumuna banjye baba hafi hagati aho rero icyatumye ntekereza iki kibazo cyo kugira ngo mbafashe nibyaturutse kuri iki cyorezo twahuye nacyo cya coronavirus nuvuga ngo muri rusange habanje kubaho yuko leta tubwira iduhe ibyumweru bibiri byo kugira ngo turebe aho icyerekezo kiza kuba kigeze nyuma y'ibyumweru bibiri bishobora kuba byanakongerwa hari imirimo yari ihagaze hanyuma ndeba rero bagenzi banjye bo mbana nabo imirimo benshi bakora sanga niyituma barya muri rusange umunyarwanda wese ikintu gituma abaho ni imirimo y'amaboko so iyo niyo mpamvu imwe yese ituma rero ntekereza kuba mbakuriyeho ubukode ndabantu mwihangane muri iyi minsi dufite muri aya mezi y'iki cyorezo cyo kuba tutagiye gutunda no guhaha hagataho mube muretse gutanga ubukode bw'amazu mwankodeshaga nibura tugeze ku kwa gatanu tuzarebe yuko natwe ubwo leta yihaye ibyumweru bibiri twebwe reka tube twiye nk'amezi abiri tuzareba aho bizaba bigeze nyuma yaho byanashobora ko byazanakomeza icyo nakongeraho inzu ni yari imiryango umunani yose hamwe iri mu bihumbi hafi mu ijana na gusa njye ntekereza ko ikibazo atari ubwinshi bw'amafaranga atari n'ubwinshi bw'imiryango ahubwo ikibazo nyamukuru ni umutima ufasha nicyo nabikoreye ndatekereza nta kindi umutungo umugabo abafite 50% ku ijana umugore afite 50% ku ijana bikuzuzanya bikaba ijana ku ijana iki cyemezo ujya kugifata wakiganireho n'umugore wawe ibyo uvuze ni ukuri buriya ijana ku ijana twaranasezeranye ndabizi neza arankurikiye turi kumwe arimo arandeba twarabiganiriye mbanza kumubaza byamaze nk'iminsi igera nko muri 3 ndamuganiriza urabona aba bantu bacu tubana ni inshuti magara iyo dufite ibiro nibo ba mbere iyo dufite ikibazo nibo ba mbere none duhuye n'akaga kandi twebwe muri rusange buriya umuntu wese ku bushobozi bwe ashobora gufasha mugenzi we cyane none wanyemerera madamu tukaba twafasha aba bantu muri iki gihe bakazongera gutanga amafaranga nibwo mu kwa gatanu tukazareba uko byazaba bihagaze umudamu ngo ati ndumvyo nta kibazo n'umudamu twuzuzanya cyane rwose okay buriya ngo urugo bugera ngo nk'ijuru ritoya aha ngamba shaka kukwibariza ikibazo izi nzu uzubaka yari business uri muherwe bingana iki uri muntu ki ukuraho ubwo bukode wenda inzu yakodeshwaga ngahe ya make ya menshi yakodeshwaga ngahe ego harimo izikodeshwa ni hagati y'ibihumbi 10 na 15 ndetse hakabamo ikintu cyitwa nk'ubwumvikane harimo abagore abagabo n'abana
kireka inzu imwe niyirimo umugabo umudamu waba mu cyaro muri rusange urumva ni imiryango igera mu munani yego usanzwe gukora iki ku buryo twumva ko umuntu wakuyeho ubukode warazuba tukeneye kugira ngo ziguteze imbere wowe wizigamye bingana iki uruhe mushoramari juste uyu uraha nta butunzi bwinshi afite ahubwo afite umutima ufasha jewe akazi kanje ndu umufotografe ndu umukameramani nuvuga ngo ikintu kintunze nibijyanye n'amashusho muri rusange nta ubwo akazi kahagaze kuko nta uzajya mu bukwe nta nibirori nta bantu bazajya mu ruhame hari benshi byensiri imungiri mungo hose ngira ngo hari n'icyananteye nabyo kwitekerezaho muri uku kwezi nari ifite akazi ibiraka by'ubukwe bigera muri kabita tweza mu kwa gatanu warari avance eh hari byo nari avance byensiri icyari nti rero hari ejo nari ifite ubukwe bw'umuntu umwe mba narakoze ariko yese abagara mu ati rero nako byahindutse bashyizeho itegeko ubu ntago byoroshye bamwe mu bari bataze nka avance bo batugo rero byaba byiza ayusigaje wabo yaduhaye hanyuma ubukwe twabyaza abagwa kubusubukura tukazaheraho tugakomerezaho iyo nayo yabaye impamvu yo guhita ntekereza baha bagenzi banjye nimba icyari kintunze njye bakintwaye cyangwa nkagitanga kubw'icyorezo ni iki nahita mfashisha wa mugenzi wanjye ku ruhande hagati ariko nkongeraho buriya mujye mufasha tunashimiye na amatorero nabyo ndi umukristo kuba kwigisha hari ubyo umuntu yigisha igihe cyose iyo umuyobozi wawe ari imbere yawe ugikurikira ibintu akwigisha niba byiza unabifate kwigisha ni uguhozaho tekereza kuba ufite nk'umufuka wa kawunga mu nzu ukawurya wenyine inyuma hari abana hari urugo rurimo abana baza kurara ariko ntutekereze ko wafata ikiro kimwe niba ngo ubahe ibyo ni ibyo nabifashwemo n'ubuyobozi bw'itorero muri rusange kuba kutuganiriza mufashe bagenzi banyu mufashe mutite ku kintu mukunde mugenzi wawe nk'uko wikunda yego aho rwose numva ariyo mpamvu nyirizina ni umutima ukunda ni umutima ufasha ni umutima wa kimuntu numva muri njyewe urimo yego okay nzakore bwo twizere kuri abantu dukurikiye abadukurikiye mushobora kuduhamagara kuri telefone twabaye kuri screen waba ushaka kugira icyo ubaza umutumirwa wacu mbere yuko tumurekura ukamubaza btn alo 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 okay mu kanya gato ndaza kugerageza kuvugisha umuyobozi wa ritiko hari igihugu ariko maze kumenya ko ribu hari abantu ishobora kumaze guta muri yombi n'itangazo nabonye rya sikiriye hirya no hino ryavugaga ngo mwiriwe neza mu kampani ya ritiko rwanda limited irongera kubutsa abanyarwanda ko kwandika abacikanywe ko ari ku cyumweru tariki 22 uno munsi ari nacyo cyiciro cya nyuma mu kazi ko gukata tike muri uyu mwaka mu guhera ku mashuri ya 3 yisumbuye kuzamura ni imyanya 60 ibonetsemo ati cyitonderwa ugomba kuba umunyarwanda utarageze ukati ngo n'inkiko wakorera ariko hose mu gihugu ariko ni n'igihugu wakwemera guhemba 85 ku kwezi turatangira kwandika mu gihugu bitewe na Niriwe neza? Ego. Witwa ndwerere? Ego eri. Ego. Yego. Murakoze cyane. Nta kibananira yego.
nibyo rwose murakoze murakoze cyane telefone izindi nk'ebyiri imbere ko dutumikira badutumye ubundi tugasezerera umutumirwa wacu tugakomeza n'ikiganiro reka twumve ku bamaze gutabwa muri yombi narimbo mu kanya ikintu cyo gukwiza ibihuha abantu barimo bazana imvugo nyinshi n'ibindi bitabaho reka turi kuri telefone mwiriwe neza ni muri studio za BTN TV uri bwira badukurikiye nyuma mutubwire kuri message tumaze kubona ivugwa ko hari abantu barimo bahabwa akazi bagashyiraho umubare ndetse twabihuza n'ibintu birimo bivuga ko hari abantu barimo bakwiza ibihuha bakoresheje cyangwa se bitwikira iki cyorezo cya coronavirus wibwira dukurikiye muri tubwire iki cyorezo ko kimeze murakoze nitwa Moswe n'umuyobozi mukuru wa itwa company ikora transport itangazo mbonye niba ari itangazo niba ari ubutumwa bumenyesha ntabwo ari byo ntabwo buturuka muri litiko nta nubwo rwanditswe na litiko ababyanditse rero bafite ibindi bagamije bagamizwa n'abandi bamaze iminsi babyandika babwira abakozi abantu ko babaha akazi bishyuye amafaranga twe nta mafaranga dusaba itangazo kuri website yacu agatanga ibyangombwa bye agakora ibizame byateganyijwe agahabwa amanota akamanikwa akabona akazi nta mafaranga kugeza ku munsi wa nyuma nta n'ahantu na hamwe ikigo gisaba umukozi amafaranga bivuze ko ibi ari ibi abamaze gutabwa muri yombi nari mu babangara iki ko wumva ari ibintu byadutse cyane cyangwa byeze ntabwo ubu ndabona imibare neza yaribo ariko twaranditse aho byagiye bigaragara nk'uko umuntu w'aya makuru tukandikira ribu tukayishyiriramo nomero za telefone nk'izo washyize muri mesaje bakabakurikirana ndumva ari abo bamaze gufata ariko ntabwo namenye umubare wabo gusa barahari barahari ntabwo ari kesi ya mbere niya myinshi murakoze cyane reka tubashimire uri musigo umuyobozi wa Ritco tunamushimira buriya kuba umuyobozi umuhamagaye kugira ngo aguhe igisobanuro cy'amakuru agahita yaguha ako kanya hari bamwe baba batabikozwa rwose ugasanga ntabwo abikozwa twari tukiri kumwe n'umutumirwa wacu rero turakira telefone zanyu ebyiri cyangwa eshatu kugira ngo tumusezerere dukomeze n'ibivugwa mu cyumweru njye ndacyari ndahiro Valence Topi ndetse na Celestin nawe yirusha amaboko na Justin ni umutumirwa ni umuturage utuye mu karere ka Gasabo mu murenge wa Gisozi bite yego mukomere cyane mashuruza wanjye ushimira umutumirwa wanyu murakoze igikorwa cyiza cy'umugabo yakoze Yego turakumva komeza. Yego dukunda ngo twese dufatanyije n'Abanyarwanda tugashyira hamwe tugafashanya twabasha guhashya kino cyorezo kandi izi ngaruka z'ubukungu ntizikomeze kudutera ubwoba kubera ubufatanye twaba tugize. Rero duhaye urugero rwiza. Murakoze. Mwigireho. Nukumwigiraho. Yego. Urakoze cyane. Okay, urakoze gira ngo telefone tuvuze na n'ubutumwa bwa Professor Shaka Anastase Minisitiri w'Ubutegetsi bw'Igihugu. Yagarutse ku ijambo akunda kugaruka ikintu bita babusabure mu nduru. Bamwe barimo baragira umutima ufashaho kugira ngo arebe mu gihe cyo turaza kubigarukaho turaba tugeze ku bijyanye n'ikibazo cy'ibiciro. Tugasanga arimo arakuba ibiciro fisha. Ibiciro turaza kubigarukaho ngo turaba tugeze ku bijyanye n'ibiciro ku isoko bihagaze. BTN. Yego. Yego yego. Turashima Imana. Namahoro. Yego yego. Witwa nduherereye? Abantu nabo ngo baracyabaho koko. Kandi bariho? Turahari, turahari. Turahari rwose. Turahari, turahari. Kandi mu mwigire. Kandi wumva
yumvise ko nta bintu bihambaye afite nta mutungo uhambaye no mu fotografe yaratumbe n'ijisho eh Murakoze cyane. Murakoze. Okay, tongaye nguko rero tugana ku musozo ndashaka kugira ngo nkubaze nimba icyo tutakubajije ariko wifuza gusangiza abadukurikiye muri kano ka mwanya nicyo wasaba abandi barandrodi bagenzi bawe ni kihe ubundi tugushimire nakanya kawe keza waduhaye. Yeah, murakoze reka mpere kuri iki ngiki. Manje gushimira BTN muri rusange TV yampaye uyu mwanya. Hanyuma icyo mbwira abantu bagenzi banje muri rusange nuko bagomba kwanza kwikuramo gufasha ruko bo bahaze utwo duke ufite ushobora kudusangira na mugenzi wawe hanyuma ejo Imana ikazabitanga ibindi gufasha ntago bivuze gukira cyane oya ahubwo banza ugira umutima ufasha icyo ni cyambere icya kabiri nimba tujya gusenga ndu mu methodiste ini nimba tujya gusenga mubona ko muri imisa abantu benshi ndani ikiganiro cyaba cyari ikindi ubuteka mutwe bwabaye bwishimo abantu bajya gusenga ariko nibura ugira ikintu kimukuramo kigendanye n'umutima nama ikintu Imana yazakwibukiraho nkubi byo nakoze nzi neza ko ariko ijambo ry'Imana ubwo n'ubusanzwe ngo mubitse ubutunzi bwanyu ngahinge se n'ingenzi bitageze ariko abenshi ntibabikora abenshi ntabwo babikora kuko nkeje bundi wabonye yuko hari abantu inzego z'umutekano zafashe kubera gusahurira mu nduru wabonye abantu bagiye bahita bizamura ibiciro se yakubwira gase nyine bashobora kwandika itangazo harya ngo ubonye nk'iritangazo rya ritiko ngo ibindi bihumbi mu kwezi 80 na ya kandi urumva umuyobozi asa bihakana rero kandi aba ngaba ntibigutangaze kuba ari abantu bagera mu rusengero kuko no mu rusengero babatwara ya mabiri ariko ntaga ari cyo cyagikwe muri iyi minsi ahubwo shaka uburyo tubika ubutunzi mu ijuru yego hanyuma wenda ikindi abari kureba BTN TV ndabashimiye nabo na bagira umutima utabara muri rusange igihugu cyose tugira umutima utabara kandi dukomeje kwirinda coronavirus dugenda dukurikiza amabwiriza ya ministeri y'ubuzima urakoze cyane ndetse n'izindi nzego n'izindi nzego rero nguko rero reka dutumikira badutumye uyu mugabo we mwita Sina Gerard yaravuze ati ingamba zo kwirinda coronavirus go yabitangiye mbere yende rero Valence Papi Celestin nawe ushobora nguko turi kumwe reka dutumikira badutumye duherekeze umushyitsi wacu rikagire gutya pepera bari badukurikiye cyane cyane mama Justina Jemusi Garafurere Damaseni Pastor Revera Regisi abantu mwese turabakunda cyane mugira amahoro yego sakoze cyane yego uwiteka komeze guhira imirimo y'intoki zawe amina murakoze ubundi ngo ahukuye uwiteka ukabigenza arakuba okay ngo mukene gato turagaruka tureba n'izindi nguru z'izindi nguru zitandukanye sisengura neza dusangira ibitekerezo namwe ni BTN TV kiganiro n'ibivugwa mu cyumweru.